Byiza ko abantu b'Imana banezerwa, kandi iyo kera abantu banezerewe nyine, umuriro wase uba wase nyine, kandi umuriro w'Imana wasega nta mwana w'umuntu ushobora kubuzima pe. Tanze haleluya. Kima. Yes. Mwashajije kare, mwatwakije kare, ariko Imana ihabwa icubahiro. Amen. Reka dufashe nanone umuntu, dufashe gusoma. Theme yacu ni mu gitabo cya Samweri wa mbere, wa kabiri, igice cya 21 n'umurongo wayo wa 10. Dufashe gusoma. Dusome. Gusoma umurongo wa 10 n'uwa 11. Dusome. Dufashe gusoma. Samweli wa kabiri 21 no ku 10. Risipa umukobwa wa Aya yenda ikigunira, akisasira ku rutare uhereye mu itangira ry'isarura ukageza igihe cy'imvura y'umuhindo. Yashaniye kuri izo ntumbi, ntiyakundira ibisiga byo mu kirere ko bizirya ku manywa, cyangwa inyamaswa zo mu ishyamba ziza nijoro. Amen. Geza ku murongo wa 11, papa. Bukeye babwira Dawidi ibya Risipa umukobwa wa Yayiya, inshoreke ya Sawuli, icyo yakoze. Amen. Dukomere ijambo ry'Imana amashyi. Hallelujah. Turashima Imana ya Israheli, Imana yacu, Imana nk'umubyeyi wacu duhetse, Imana nk'umufasha, Imana nk'ibitwenge byacu. Amen. Imana nk'umubyeyi udukunda cyane. Imana ni Imana irihagije. Imana izitanga ibitwenge umuntu agaseka atarakwiriye guseka. Imana izitanga ibyishimo mu mutima ubabaye, ubwenge bugasubira bukaja ku gihe. Amen. Imana izugirira umuntu neza abantu bose bacecetse, umuryango wacecetse, abo muvuka n'abacecetse, ariko Imana iyo ikaza nk'Imana. Tema. Asiva. Turashima Imana. Ndio. Amen. Amen. Imana yatugiriye neza kuba duhaye amateraniro meza. Izina ry'Imana yacu rihabwa icubahiro. Kuza mu giterane ni kimwe, no kubona ubwiza bw'Imana ni ikindi. Bariko bambaza ku kibuga, bakambwira ngo: "Se niteze iki?" Nta kindi kintu nariko mbasobanurira, nuko mbabwira ngo niteze gusa kumva Imana. Amen. Hari ikindi se gisobanutse ngo niteze iki? Mbabwire ngo ni mbabwire ngo mfite irihe jambo nyabitanga nubwire abantu? Mbabwire ngo mwene se bambe data warayipfuye? Mbabwire ngo niki mfite, niki mfunyikiye ubwoko bw'Imana mbasha kuvuga? Kababwira gusa ngo niteguye kumva Imana, twiteguye kumva Imana. Duheze Imana icyubahiro. Some. Imana ishima ko twayibonye, kandi Imana iziza kiyereka umuntu akayumva. Amen. Imana izivuga abantu bakumva, imitima ikumva. Yigeze kumbaza ngo: "Si ukuzi uguma kuvuga ngo twumve Imana, si Imana izivuga gute?" Imana izivuga, Imana izivuga, Imana izivugira mu kanwa k'abahanuzi, Imana ikavugira mu ijambo. Nta bundi buhanuzi bukomeye mu isi uzabona, ni ijambo, nibwo buhanuzi bwa mbere. Ndio. Irya kabiri, Imana izica mu bahanuzi, Imana ikabavugisha. Irya gatatu, Imana izica mu mutima w'umuntu, umutima umenetse ukumva Imana. Imana iza yongorera umuntu. Ntazi haleluya we. Ariko kofi washitse, nakumvise. Yahageze. Yashitse, yashitse. Iyo umuntu yanezerewe kare, ibyo umuntu yapanze biza bihinduka nyine kubera ibyishimo. Umuntu azagera muri tere gutya y'Imana kera, ubwiza bw'Imana bwaje, Imana zihindura ibintu. Zana ibyayo. Imana zizana ibyayo, kandi ibyo yazanye nibyo byiza, apana ibyo nateguje, apana ibyo nanditse. Imana ziteguza ibyayo. Abantu kenshi bazavuga ngo yataye sujet. Oya, ntabwo uta sujet, wowe uta sujet, wataye ijambo. Ahubwo uba wayitoye. Tuyaze Imana icyubahiro. Hallelujah. Triple Austin. Ariko Imana, ndayegereje abantu bose, nezerewe kubabona, nezerewe kubona abashumba. Nciye bugufi cyane. Reverend Mutoni. Turaziranye iwacu iriya mu misozi. Iyo twazamutse mu ivugabutumwa, yagaze atwakira nk'umudiyakoni, nk'umushemasi, nk'umuyumbu. Ariko ndashima Imana ko wabaye reverend. Sasa amashereka twose ya ba mama, umugongo twahetswe na ba mama bamenye Imana, umujisho ba mama batujishe, bakatujisha ku mugongo, ba mama bakadukikira, bakatwosa amashereka yo mu Bibiri. Ijambo ry'Imana zaravuga ngo Imana ngo yagize ibwira ubwoko bw'Isiraheli, ngo ikababwira ngo ni jewe wabahetse. Aho. Ni jewe wabahetse. Igasubira ikababwira ngo ni jewe wabakikiye, n'ubu ngo ndacyabakikiye. Igasubira ikababwira ngo ni jewe umubyeyi wanyu, ngo wabonkereje ngo amashereka yo mu gitizo canje, ndi Imana. Bana babyeyi we, bana babyeyi ni beza, bari mu gufata ugasigara. Sinari nzi ko mama na data bopfa ngasigara, ariko narasigaye, ndakomeye kubera Imana, kubera ndi ku mugongo w'Imana, kubera Imana yayinyonkereza amashereka yo mu gituza cyayo. Imana irashaka iki ndako nabaye nawe nikumeze. Ndanezerewe kubabona. Amen. Imana ishimwe ko tubonanye Amen. n'agatabazi. Ni mwene mama, mama niwe ukurikira, niwe muherezi mwa ba mama. Ndashimye cyane ko kubona abakozi b'Imana. Mvugende, nabonye aba Solange, nabonye bande abo twabanye Buvira, nabonye abakozi b'Imana b'abaririmbyi, nabonye ba Nyahoza, nabonye abagaragu b'Imana twataramanye kera. Amen. Abantu bamwe barabyibushe, ko ndareba umuntu nkabona atari bwo bwa mbere kumubona, ariko nkabona ndamuzi, kibagirwa nyine gusa. Ariko Imana ishime kuko Amen. nongeye kubabona. Ndashima Imana kubona mama Nyagiciro. Ni byiza ko mugihumeka. Imana ishime kuko tubonanye abo tuvukana mwese. Imana ishime. Amen. Abantu bose twabanye, abanzi n'abatanzi, ndashoboye kuvugira ahangaha amazina, ariko nejejwe no kubabona. Amen. Amen. Nejejwe no kubana namwe muri kino gitaramo. Imana ihabwa icubahiro. Amen. Yarateguje yonyine. Twitege icyo Imana ishaka mu buzima bwacu. Uru rugenzi n'iki giterane, ntabwo nubwo biza mu muntu, ariko igitekerezo kiza ari kimwe. Imana izishira igitekerezo mu muntu. Bibiri, ijambo ry'Imana zaravuga ngo n'umugambi mwiza gusa Imana iziwushigikira. Cyane. Umugambi mwiza gusa. Cyane. Imana ikaba iwushigikira, igiterane kikaba, abantu bakumva Imana. Ndanezerwa kubana namwe mwese. Imana ihabwa icubahiro. Amen. Ko numva iki giterane cyangizeho uburemere cyane, ariko ndashima Imana. Tubane yemwe, tubane muri uyu munezero, twumve ijambo ry'Imana. Semeni haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Ndashimira ubuyobozi bwantumiye, bwadutumiye twembi na Musuhuke, bwadutumiye twembi na Kofi. Kofi avuye mu Bugande. Kintu gusa namubonanye, afite ubwenge bwo guca bugufi, afite ibyishimo byose. Uko iyo Imana yakugiriye neza ikaguhereza amahoro yo mu mutima, kujya uba warasinze rugamba. Pawulo yaranditse aravuga ngo kwishima iminsi yose ngo niko kunesha Satani. Hari igihe hari intambara zimwe tuza tunesha gusa twishimye, ukama wishima gusa, ukamugira amahoro yo mu mutima gusa, ukamunezerwa gusa, amahoro yo mu mutima. Abantu bakubona ntibagucishe mu ijisho ngo bamenye ikibazo wagize. Kazi, haleluya. Yo mu mutima gusa, kwa munezerwa abe nubwo wakwambara ihuzu ishaje, ariko kubera ufite amahoro yo mu mutima, uko abantu bakamubona kuko bazinguye. Amahoro yo mu mutima gusa, amahoro yo mu mutima. Uzugara mu materaniro ukumva Imana, wataha ukumva Imana, wajyamo ukumva Imana, wasohoka bajya ku kazi ukumva Imana, werekera ahangaha ukumva Imana, wavugana n'umuntu ukumva Imana. Pana guhura n'umuntu umushiha. Hari umuntu bigeze kumbwira ngo yahuye n'umuntu, ngo ariko uwo muntu yamubwiye nabi, ngo ni nkaho yabyukiye ukuboko kw'ibumoso. Niwo munsi wa mbere namenye kuko abantu bazabyukira mu kuboko kw'ibumoso. Ariko uzuhura n'umuntu gutya, umuntu wabyutse mu rukerera agasenga Imana, akumva Imana, wabyukanye amahoro yose yo mu mutima. Apana amahoro ngo ufite amafaranga menshi, apana amahoro ngo warabyaye abana benshi. Oya, amahoro y'Imana gusa, amahoro y'Imana aganze muri mwe. Hallelujah. Amahoro y'Imana, amahoro y'Imana. Nuko za miliyoni anezerewe, sinzi aribuka ko mfite. Mba nkenera gusa kumera amaboko kubera icyubahiro cy'Imana gusa. Imana ibahe umugisha, mwadutumiye, murasa neza, mumeze neza. Twumve ijambo ry'Imana umwanya mutoya. Ndavuga umwanya mutoya kubera hari amateraniro, siko bimeze? Ijambo ry'Imana, iki giterane ejo naravuze ngo cyangizeho uburemere cyane kuvuga igicaniro. Iteme yabo ni ukuvuga ngo iteme y'iki giterane twese twishangije, apana abamama, apana ngo igiterane cy'abamama. Hari ikintu abantu bazamasuzugurisha ijisho ngo ni igiterane cy'abamama. Igiterane nicyo cya mbere cy'abamama. Imana iziza ikumva. Revera yaraye yavuze nimugoroba, Alex, ndagira ngo se kubera ko abagabo bi batarakora igiterane. Hari umugabo wigeze kuvuga ngo murebe neza aba bagore, ibi biterane by'aba bagore, ibi biterane by'aba bagore, sinzi icyihishe inyuma, ngo ntibazi, ngo ntimuri mu kumenya icyihishe inyuma. Nyuma y'ibi biterane by'aba hari ikindi, nta kindi twahawe. Rya jambo abantu baza bavuga ngo ni uburinganire, oya, si cyo. Njyewe si ijambo Imana yampaye uburinganire. Mbwira abantu ngo uburinganire, oya, nta kindi cyihishe inyuma, ni ukuvuga Imana. Ese umurevera yaravuze ngo abagore nibo bambara Imana yahesheje agaciro. Muzi igihe Eva yavuye mu bwiza bw'Imana, yavuye mu kibanza Imana yari yaramushizemo. Muzi igihe Eva yatuzaniye urufu. Muzi impamvu Imana yasubiye kutugarurira agaciro. Muzi amagambo Imana yatugarurira agaciro yakoze, Yesu yakoze kugira ngo agarurire umugore agaciro. Ijambo rya mbere ngo nuko ngo Imana yabonye kuko ngo nta handi yoshe kugira ngo usubire uheshe umugore agaciro, nta handi yoshe, nta handi yoshe. Ngo yamuvuga ngo reka nyohereze umwana wanje Yesu, ngo namara avukire mu nda ya Mariya. Amen. Ai wewe. Amen. Imana iyo yari ifite imbaraga zo kumanura Yesu akamaza akavuka, ariko ngo Imana ngo iravuga ngo reka nshakishe ubundi buryo ngo umugore yosubira kugira agaciro mu isi, ngo umugore yosubira kugira agaciro imbere y'Imana. Ngo yamavuga ngo reka nyohereze Yesu, ngo namara Yesu ngo azace mu nda y'umukobwa Mariya utari ugeze usambana, utari ugeze wivanga n'amahanga, utari ugeze wiyanduza, utari ugeze kwambara ubusa. Ngo yamavuga ngo nyawe haracyariho abakobwa bagihagaze ku buhamya bwabo. Haracyariho abakobwa, turacyafite imfurakazi, turacyafite ba Mariya. Lawe. Turacyabafite. Some. Turacyabafite. Imana yamivuga ngo reka ngo Mariya ngo abyare Yesu, Yesu ngo aze nk'umucunguzi wo gucungura ab'isi, acungura abakomeye, acungura abanyacyubahiro, acungura abakire, acungura abeza n'ababi. Yesu ngo ace mu nda y'umwana w'umukobwa itarigeze kubyara, atarigeze kuryamana n'umugabo, umwana w'umukobwa Mariya wabyaye, Mariya wabyaye. Bibiliya, ijambo ry'Imana zaravuga ngo Yosefu ngo amaze kumenya kuko Mariya ngo afite inda, ngo yigira inama wenyine, ngo yamavuga ngo reka mubenge rwihishwa, ngo reka mubenge rwihishwa. Muzi impamvu yatumye Yosefu agira inama yo kuvuga ngo reka benge Mariya rwihishwa? Ngo yanga kumukoza isoni, nta kindi. Ngo Mariya yari yambaye ubwiza, yari afukiriwe ubwiza bw'Imana butangaje, ntaho yari kubica we, ntaho yari kubica, ntaho yari guca. Ubwiza bw'Imana bwari bwuzuye kuri Mariya. Ngo yamavuga ngo reka mbikore mu ibanga, ngo ncecetse. Ntiyari kumusebya, ntaho yari guca, yari yuzuye ubwiza n'icubahiro n'igikundiro, ntaho yari guca ngo Yosefu ngo mubenge wamwirukane, ntibyari gukunda. Ngo yamavuga ngo reka murekeraho aho. Ijambo rya kabiri Yesu yakoze kugira ngo hasi umugore agaciro. Samani, wa mugore ngo wari ugize imyaka 12 yaragwaye, ngo yari yaragwaye indwara yo kuva amaraso imyaka 12. Umugore ava amaraso, akayava mu gitondo, akayava nijoro, akayava mu rukerera. Ayi wewe. Ngo Imana Yesu ngo amavuga ngo reka ngirire neza uyu wa mugore. Ngo yumva amakuru kuko Yesu ngo yatambuka. Wa mugore ngo yageze ahantu ngo abantu baramunena, umuryango uramunena, baso baramunena, basaza bibo baramunena, abakuru n'abakuru n'abatoya baramunena, ngo baramunena, ngo bamutiyo, bamutiyo. Ariko ngo uriya mubyeyi ngo yumva ko Yesu ngo yatambuka, ngo yamavuga ngo ni ukuri kw'Imana, ngo reka maje, ngo kama mbaya mbaya. Kimalila. Male. Ngo ntiyagira ubwoba, ngo ntiyatinya nuko bamunena, ngo ntiyatinya nuko ngo ahanukira abantu, ngo ntiyatinya nuko ngo abantu bamuziho icyo cyaha. Ngo yamavuga ngo reka nsange Yesu. Yesu we. Ngo reka nsange Yesu, ngo yamagenda kwa Yesu. Mbega Yesu. Ngo yamanyonyomba, ngo atitaye ku nduru, ngo atitaye ku bantu baba bamuseka, ngo atitaye ku magambo, ngo atitaye ku bimuca intege, ngo atitaye ku bantu baba mureba igisura, ngo yamanyonyomba, yamasanga Yesu, ngo agere kuri Yesu gutya, ngo nta kindi yakoze, ngo yakoze ku mwenda wiwe, yakoze ku mwenda wiwe, ngo yakoze ku mukago w'ihuzu yiwe. Imbaraga z'umugore we, imbaraga z'umugore uri mu Imana. Ngo Yesu yamavuga ngo sinzi uko mbaye, sinzi unkozeho. Ngo arahindukira, ngo aravuga ngo sinzi unkozeho. Ngo abigishwa bakamubwira ati: "Ese wa mugabo, umaze gute muri aba bantu bose? Isi yose yakugose, abantu bose bakugose, niyo yagukozeho." Ngo yamavuga ngo sinzi unkozeho, ngo hari imbaraga zingabanusawe ayiwawe. Ngo wa mugore ngo yamavuga ati: "Da, ngo nije ugukoze." Ngo yamavuga ngo genda, ngo kwizera kwawe kuragukijije. Ngwino, ngwino, ngwino. Usange Yesu. Zari imitwaro yawe uyimuharire. Ngwino, ngwino, ngwino. Usange Yesu. Zari imitwaro yawe Uwarire. Irindi jambo rya gatatu, Yesu yagaragara kugira ngo aheshe umugore agaciro. Wa mugore ngo yaje kumubwira ati: "Data we, umwana waje yapfuye, umwana waje, nkiriza umwana." Ngo yamamubwira ati: "Jewe nta byo kurya afite byo kugaburira imbwa, nta byo kurya afite, ibyo kurya byanje ntibyoribwa n'imbwa." Wa mugore kwizera kwiwe yari afite, ngo amubwira ati: "Databuja we, n'imbwa nayo ngo izirye ibyo kurya ngo bivuye kuvukira ngo ajye ku meza yiwe." Ngo Yesu yamavuga ati: "Ukoze igitangaza, wa mugore, ukoze igitangaza. Kuva nabaho sindabona bene uku kwizera, ukoze igitangaza. Uramaye kuko urimbwa uciye bugufi." Ngo amubwira ati: "Genda, uko usabye ariko bikubera." Abagore, ikiza kimbabaza gusa nuko tutaza ku gaciro, nuko tutazi agaciro Imana yaduhesheje, nuko tutazi ako gaciro. Abagore ntiturafunguka amaso ngo tumenye icyo Imana yadukoreye, tumenye imbaraga za Yesu Kirisiti tuba tugaruriye agaciro. Bibiliya, ijambo ry'Imana ryavuze ngo tugume ku gicaniro. Ejo twavuze amagambo ku ncamake k'igitabo umwanditsi yaranditse, avuga aya magambo ya Risipa. Amen. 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 Ijambo nyamukuru riri muri iki gitabo kivuga umwami Dawidi, ukuntu Dawidi Imana yamukuye mu rwuri, Imana yamukuye mu izina ry'ubushumba, Imana imuhindurira amazina, Imana imuhindurira amazina, ngo imuhindurire izina ryo kuba umwami. Witekereza nawe uyu munsi ngo ukarara uri umushumba, uyu munsi ukarara uri umukene, uyu munsi ukarara umuryango bagutaye, uyu munsi ukarara ibyabo byabuze, ariko bwacya mu gitondo Imana ikaguhindurira izina. Chance yararirimbye aravuga ngo wari umushumba. Amuhindura. Nizireba mu nda y'ingumba ncuranga kofi. Muriri. Niwuhindura amateka, uwari umushumba akaba umwami, nta na kimwe kimunanira agenga. Dawidi ngo yabaye umwami w'Isiraheli. Bibiri, ijambo ry'Imana baratubwira ngo Dawidi ngo amaze kuba umwami, ngo niwe wakoze imirimo ikomeye kurusha abandi bami bose bimye ico gihe muri Isiraheli. Ijambo rya kabiri, ngo Dawidi ngo amaze kuba umwami, ngo nibo bagize imbaraga, ngo nibo bagaragaje ubutwari bukomeye ngo kurusha abandi bami bose bayoboye muri ico gihe. Ijambo rya gatatu, ngo Dawidi ngo niwe wabaye ikirangirire gikomeye ngo mu ntwari zose z'intambara za Isiraheli, ngo niwe wabaye ikirangirirane ngo nk'intwari, ngo nk'intwari ikomeye mu bantu bose barwaniye Isiraheli, ngo niwe wabaye ikirangirirane, niwe wagaragaje ubutwari bukomeye kurusha abandi. Ijambo rya samani, haleluya. Haleluya. Samani, haleluya, samani, haleluya. Dawidi ngo niwe watanze amahoro ngo kurusha abandi bami bose bayoboye imbere yiwe, ngo atanga amahoro, ngo atanga ubumwe, ubwoko bw'Isiraheli burasubira. Turaba ubumwe. Ijambo ryantangaje Dawidi yakoze, Dawidi, samani, haleluya, samani, haleluya. Ijambo ryantangaje Dawidi ngo niwe wakoze igikorwa cyo kuramya Imana. Dawidi ngo yagaze agwana, ngo agasubira akaramya Imana. Amen. Ngo yagaze agwana, ngo agasubira akaramya Imana. Ikindi yakoze, ngo Dawidi niwe wigishije ubwoko bw'Isiraheli kuramya Imana no kuyihimbaza. Dawidi ngo niwe wakoze igikorwa ngo cyo kwigisha ubwoko bw'Isiraheli kuramya no kuyihimbaza. Iri ni ijambo rya kabiri ngo yabigishije, ngo niwe wabigishije kurwana. Dawidi ngo niwe wari kubigisha kurwana ubwoko bw'Isiraheli, agakumanya abasore akabigisha kurwana, akakumanya abagabo akabigisha kurwana, n'abagore. Nuko muzamubwira ngo abagore b'Isiraheli ntibagwanye, ba Debora ntibahari, ba Esiteri ntibaririmbye aha, ba Abigayili ntibahari, ntibagwanye. Ngo yari ko agwana, yari ko yigisha ubwoko bw'Isiraheli kurwana, ngo agasubira akabigisha kuramya. Amen. Amen. Uzi impamvu Dawidi ngo yakoze icyo kintu, abigisha kurwana, ngo agasubira akabigisha no kuramya Imana? Yego. Ngo yarazi neza, ngo yarazi mu mahame y'Imana, ngo kuko Imana ikunda kuramwa. Imana ngo ikunda ko bayihesha icyubahiro cyonyine, ngo ntizi ikunda kuko ngo bayigereranya n'undi. Ni ukuvuga ngo Imana ntizi ikunda kuko ari iki, ari uwundi boyibangikanya nawe. Ngo kubera yarazi imiterere y'Imana, ngo akakora igikorwa cyo kurwana, ngo agasubira agakora igikorwa cyo kuramya Imana. Semeni haleluya, semeni haleluya, semeni haleluya, semeni haleluya. Dawidi ngo akora ibyo bintu. Amen. Amen. Bibiri, ijambo ry'Imana ryatubwiye ejo, narababwiye kuko tuvuga amahame y'igicaniro. Amen. Amen. Narababwiye ko mvuga amahame y'igicaniro cyangwa amateka y'igicaniro. Tubanza tuvuge amateka y'igicaniro. Bibiri, ijambo ry'Imana ryavuze ngo amateka y'igicaniro. Amen. Ejo twaravuze ngo igicaniro bageze baja kucubaka, ngo bakacubakisha amabuye ngo atarigezwe akorwaho ngo n'intoki z'umwana w'umuntu. Ijambo rya kabiri, ngo bagaze bubaka igicaniro, ngo ntibashurireho rw'ururiro, ngo bashobora kurira, ngo kuko bagaze burira, ngo bakagaragaza ubwambure bwabo baburira, ngo baraburira ku bwuriro babubaka igicaniro. Ariko ngo bakubakisha amabuye atarigeze akorwaho. Semeni haleluya. Amen. Semeni haleluya. Hallelujah. Bibiliya yavuze ngo igicaniro, amen, Amen. isezerano ry'Imana, mu isezerano rishya, ngo bagaza bubaka igicaniro, bakubaka nyine muri ubwo buryo. Bibiliya, ijambo ry'Imana riravuga ngo igihe ngo bagaza bubaka ihema ry'Imana, ngo inzu y'Imana, ngo bagaza bayubaka, ngo bamara kuyubaka, ngo bagashyiramo ibyumba bitandukanye, ngo icyumba cya mbere, semeni haleluya, Amen. ihema ry'Imana ariyo nzu y'Imana, ngo icyumba cya mbere bagaza bubaka, ngo cyari kirimo ngo amatabaza, cyari kirimo ameza, ngo bagashyiramo amatabaza. Semeni haleluya. Icyo cyumba ngo cyitwa ngo ni icyumba kizira inenge. Icyumba cya mbere ngo ni icyumba kizira inenge. Kandi icyo cyumba ngo bagaza bagiterekamo ameza, ngo bagashyiramo n'amatabaza. Kandi icyo cyumba ngo habagaho ngo wa mwenda ukingirije ahera. Semeni haleluya we, semeni haleluya. Amen. Ngo cyabagaho ngo umwenda ukingirije ahera cyane. Semeni haleluya. Amen. Ngo icyumba cya kabiri ngo cyitwaga ngo ni icyumba ngo kizira inenge cyane. Icyumba cya kabiri ngo cyari icyumba ngo kizira inenge cyane. Ngo icyo cyumba, amen. Amen. Ntazi haleluya, haleluya. Icyumba cya kabiri ngo cyari icyumba cyitwa ngo ni icyumba kizira inenge cyane. Icyumba cya mbere cyari icyumba kizira inenge, icya kabiri ngo kikazira inenge cyane. Imana ihimbazwe. Semeni haleluya we. Haleluya. Amen. Cya kabiri ngo cyari icyumba kizira inenge cyane. Icyo cyumba ngo nicyo abatambyi bagaza binjiramo, ngo bashika ngo bagatangamwo ibitambo ngo bihumura neza, ngo bagatambamo ibitambo bihumura neza. Bibiri, ijambo ry'Imana ryarambwiye, ariko ndaza kurivuga nyuma. Amen. Amen. Icyo cyumba ngo cyagaza kibamwo, ngo cyari kirimo isanduka ry'isezerano. Icyumba kizira inenge cyane ngo cyari kirimo ngo isezerano ry'isanduku ry'isezerano ry'Imana. Semeni haleluya we, amen, haleluya, haleluya. Ikindi ngo cyari kirimo ngo izabya urwabya ngo rwakozwe ngo mu izahabu, kandi urwo urwabya ngo rwari. Manu ivuye mu ijuru, kandi iyo manu ngo niyo yamanutse icyo gihe, nta kindi gihe kandi manu yongeye kumanuka. Urwo rwose ngo rwari rurimo manu yavuye mu ijuru. Iryo sanduka kandi ngo ryari ririmo ibintu bitatu: ngo ryari ririmo inkoni ya Aroni, amen, ryari ririmo inkoni ya Aroni, ikaba ririmo n'ubwo rwabya rwari rurimo manu. Ijambo rya gatatu, semeni haleluya. Amen. Ijambo rya gatatu ngo ryari ririmo ngo bya bisate by'amabuye. Bya bisate by'amabuye ngo nibyo byari byanditsweho amateka, amategeko y'Imana. Bibiri, ijambo ry'Imana zaritubwira ngo Mose ngo amaze gupfa, Mose ngo amaze gupfa, ngo niwe wenyine waje kwibikira Mose umukozi w'Imana, umukozi w'Imana. Imana yo mu ijuru yonyine ngo iramanuka irabika. Naratangaye, ngo hariho umugabo wafushije umugore, ngo amara ngo baramubwira ngo ngahe avuga amateka y'umugore we, ngo yamavuga ngo nimwihambire, yapfuye, rwarangiye, ntacyo yari kumuvugaho, ngo yamavuga ngo nimumuhambe, rwarangiye. Ari igitangaza ni uko umuntu azoza apfa, abantu bakagira isoni zo kumubika, zo kumubika, zo kumubika. Uko iminsi yacu dusigaranye tugira ubwenge bwo kuyikoresha neza. Ni ukuvuga ngo iminsi dusigaranye hari icyo Imana ishaka kugira ngo tuyikoreshe, hari icyo Imana, si ukwigeza uko dushaka. Iminsi dusigaranye tureke gusamara. Iminsi dusigaranye iba iy'agaciro imbere y'Imana n'imbere y'ubwoko n'imbere y'umuryango, ejo tutazopfa abantu bakagira isoni zo kuduhamya. Imana ngo iramanuka mu bwoko bw'Isiraheli, ngo yibikire amaso, ngo aramubwira ngo: "Yoshuwa we, wamenye amakuru papa, umugaragu waje, apana, apana Mose wa wundi muzi, apana wa wundi Mose mwari muzi, mwari mumenyereye, apana wa wundi mwagaze mugwanye mukavuga ngo si Imana yo, Imana yo zivugisha Mose kubera iki? Aroni akamuvuga ngo si kubera iki Imana yo totuvugisha? Apana wa wundi mwagaze musuzugurishije ijisho." Imana ya Misiri iramuhanyura, aravuga ngo: "Umugaragu waje, umugaragu waje Mose yapfuye, ntakiriho, ntakiriho we, ntakiriho, ntakiriho, ntakiriho." Imana izaduhamya, Imana izaduhamya. Twigenze neza, tugume ku gicaniro, Imana izaduhamya neza. Imana ihimba. Aramubwira ngo: "Wamenye amakuru ngo umugaragu waje Mose yapfuye." Ati: "None Yoshuwa we, muri izo ntegeke zawe, muri aya mafuti yawe papa, ni wowe mbonye." Pawulo yaranditse ngo Imana yonyine, ngo Imana ngo niwe mugabo ngo uzi ugenga ibihe, ngo niwe mugabo ugira amaso azi kureba neza, ngo niwe mugabo uza witegereza mu mutima, ngo niwe mugabo utazirobanura ku butoni, niwe mugabo uzayitegereza mu mutima, kareba umutima umenetse, kareba umutima wuzuye ubutwari, kareba umutima woca bugufi, kareba umutima wuhagarara mu ntambara, kareba umutima wuhagarara ku gicaniro, kareba umutima utokwivanga, kareba umutima utosibye abandi. Imana yonyine nizi kureba we. Ababyeyi ntibatuzi, ninde uzi ubasha ngo azine muso ukurazi papa ntuzi, aba ni umubyeyi wanjye ntazi, ariko Imana yonyine ngo niyizi. Ntabwo yabinida. Sangwa kia. Oh. Wowe. Ori benia. Mbega. Rubini zarabo. Yesu. Imana ngo nizi kureba yonyine, ngo iramubwira ngo: "Yoshuwa we, ngo ni wowe nabonye muri aba bagabo b'Isirayeli, ni wowe nabonye." Wanyemerera ukumva mpa gushaka kukubwira, ngo aramubwira ngo: "Ni wowe mbonye, genda ushobore woshorere ubwoko bw'Isirayeli, uzaba ugeze mu masezerano, uzaba ugeze mu gihugu n'abasezeranyije." Sindi Imana, ndacyahagaze ku isezerano. Ndi Imana, ndi ya Mana iracyahagaze ku isezerano. Sindi za mana ngo zigire amaso zitabona, sindi ya mana izivuga ngo ntishise, sindi ya mana izihana abantu, oyaya we, oyaya we, sindi ya mana igira amaso itazibona, sindi ya mana igira akanwa itazivuga. Ndi Imana, ndi Imana izivuga. Ndi Imana izireba, ndi Imana izikirisha amaboko yaje, ndi Imana izikirisha imbaraga zaje, ndi Imana, ndi Imana. Ndamubwira ngo: "Genda, haguruka ushorere ubu bwoko, haguruka ushorere ubwoko, ugende." Semeni haleluya. Amen. Muri icyo cyumba ngo niho abatambyi, ni abatambyi gusa nibo bagendaga muri icyo cyumba, kandi icyo cyumba ngo abatambyi. Baje gutamba, ntibahagaze bagenda badafite ituro, bahagaze bagenda bafite ituro, bafite icyo baje gutangira Imana. Ijambo ry'Imana ryaravuze ngo umutambyi ngo bagaze ugendamo umutu bagaze winjira muri icyo cyumba, ngo iyo yajanye ngo ituro ritari ryo, ngo ituro ritari ryo, ngo ntiyagaze avamo ari muzima, yagaze avamo yapfuye, yagaze apfira mwiyo. Ngo bagakurura intumbi, ntabwo bagaze uhagararama, ngo bagaze bakurura intumbi gusa bagasohoka. Siko bimeze? Amen, amen. Bibiri, ijambo ry'Imana ryavuze amahame y'ituro. Haleluya. Amen. Ihame rya mbere, ngo iryo turo twagaze dutanga, bagaze batanga cyangwa tugomba gutanga. Yego. Ijambo rya mbere, ihame ry'iryo turo, ngo ijambo rya mbere, ngo ryakagombye kuba ari ituro ngo rizira inenge, ituro rizira inenge, ituro rizira inenge, ituro rizira inenge, ituro rizira inenge. Ijambo rya kabiri, ngo ryaba ari ituro ryawe ryonyine, apana iry'uwundi, ryawe wenyine, ryawe wenyine, apana iry'abandi, apana iry'abandi. Amen. Ryawe wenyine, ryawe wenyine, apana iry'abandi, kandi ngo rizira inenge. Iryo turo ngo ryabaga ari ryiza ngo kurusha ibindi bintu byose ufite mu rugo rwawe. Bibiri, ijambo ry'Imana zaritubwira ngo amen. Amin. Haleluya, haleluya. Ndio. Haleluya, haleluya we. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Iburahimu yatanze Isaka ngo kubera ari ryo turo yari afite ryonyine. Isaka ngo niwe wenyine yari afite, ariko ngo Iburahimu ngo aza kumutanga nk'ituro Imana, ngo niko Imana yari yavuze. Imana ngo yamuhaye Isaka ngo ashaje, ariko ngo Imana yamumubwira ngo sinshaka kugumana Isaka. Yego. Simbishaka. Amen. Ngo Imana yarangije umutima wiwe, ngo yamuvuga kuko azageza ahantu ngo yibagirwe, ngo akavuga ngo none akageza ahantu ngo Isaka atangira kumugira ikindi kintu kiri aho gusa. Ngo Imana yamumubwira ngo wowe Isaka naguhaye muri za bukuru, ndashaka kumuntambira, ndashaka kumuntambira. Ntibikunda ko wagumana nawe, ntibikunda ko wamurera, ntibikunda ko wamusazana. Amaze ngo Iburahimu ngo yamagira umutima uciye bugufi, ngo yemere icyo Imana yamubwiye. Tuyasezera umugore wiwe, tuyabwira abandi bantu, ngo yamamujana, ngo arazamuka ku musozi, ngo agiye gutanga igitambo cya Isaka. Isaka igitambo. Bibiri, ijambo ry'Imana zaravuga ngo Isaka ngo yageze ahantu aramubwira ngo papa, ko tugiye gutamba igitambo, ko nageze mbona tujana igitambo, nkabona ushoreye umwana w'intama, nkabona turagiye, none ko tuzamutse nta gitambo, ujanye iki papa? Ujanye iki? Nawe umaze gusaza, wiyobewe, umaze gusaza. Mbona ufite inkwi, nkabona ufite umuriro, nkabona ufite inkota, ni igitambo kiriya papa? Ndio. Ugiye gutamba iki? Wamubwira ati Isaka we. Ronde. Isaka we, Isaka we, Isaka we. Ndio. Ngayo mubwira ati data we, wamenye ibyo ngiye, wamenye ibyo ndimo we, wamenye ibyo ndimo we, wamenye ibyo ndimo we, wamenye ibyo ndimo Isaka we, wamenye ibyo ndimo we. We utajuru kugira abakwizeye bose ntibazakorwa n'isoni. Bibiri, ijambo ry'Imana riravuga ngo icyatumye Iburahimu ngo yazamutse ku musozi wa Moriya ngo agenda iminsi 3, uzi icyatumye agenda iminsi 3? Bibiri, ijambo ry'Imana ryaravuze ngo icyatumye Iburahimu agenda iminsi 3 ngo kwari ukugira ngo Imana imugaragarishe ya minsi 3. Ngo yagaze agenda, ngo akirirwa agenda, ngo bukira akarara, ngo bwacya akagenda, ngo bukira akarara, ngo bwacya akagenda, ngo akigaba, ngo agira iminsi 3 ngo ataragera ku musozi. Ngo Bibiri, ijambo ry'Imana ryaravuze ngo kwari kugira ngo Imana ngo ibanze irebe neza, kuko Iburahimu ngo atisubiraho. Ibanze imugaragarishe gushorera Iburahimu nk'ituro, ngo ibanze imugaragarishe iminsi 3, ngo rebe kuko Iburahimu atisubiraho. Iburahimu ngo yangwa akarara, bwacya mu gitondo ngo agatora urugenzi na Isaka, ukagenda ngo agiye kumutanga, ukavuga ati se papa we, ni gute bimeze? Ngo bukire ngo akarara, ngo yamese, ngo kwari kugira ngo arebe umutima we, ngo arebe umutima wa Iburahimu udashobora gusubira. Ngo arazamuka ngo ashike Lelo. ngo asa n'igicaniro. Nta bushishi, nta bwoba, ahagaze ku cyo Imana yavuze gusa, ahagaze ku mutima umenetse. Igitambo cyawe kizira inenge, kiziririjwe, cyawe bwite, cyujuje inenge, cyuzuye ubuziranenge, cyuzuye ubuziranenge. Nicyo Imana izayishimira. Iburahimu ngo ashike, ngo asane igicaniro, ngo amare kugicana, ngo afate Iburahimu, ngo afate Iburahimu. Afata Isaka. Afata Isaka, ngo aramufata neza, ngo aramuhambira, ngo aramuhambira nta bwoba, nta gususumira, ngo aramuhambira. Tuba tuvuga igicaniro, ariko igicaniro kigira imbaraga, giteye ubwoba, giteye ubwoba, giteye ubwoba. Uwo gihagararaho ni umugore witahuye, ni umugore wisobanukiwe, ni umugabo wisobanukiwe, ni umwana w'umukobwa wisobanukiwe. Umuntu wisobanukiwe niwe uzi ubasha guhagarara ku gicaniro ntukiva. Anahimbazwe. Iburahimu yari yarisobanukiwe, ngo yamavuga ngo nuko Imana yavuze, nuko Imana yantegetse, nuko Imana yantegetse, niko yabwiye ngo nyitambire Isaka umwana waje. Ngo afata Isaka, ngo atangira kumuhambira, ngo aramuhambira, ngo aramuhambira mu gaciro k'ubumana, aramuhambira, ngo amurambike ku gicaniro, ngo afata inkota, ngo ararengeza. Burahimu we ngo ararengeza, afata inkota, afata inkota. Iburahimu we, igicaniro kizira inenge, igicaniro cyawe bwite, igicaniro kirusha ibindi bintu byose mu muryango wawe. Afata inkota, waje kugusogota Iburahimu. Ijwi ry'Imana ngo riramanuka we. Ijwi ry'Imana riramanuka, ngo mu marayika. Roho. Baramanuka, baramanuka, ngo abwira Iburahimu: "Iburahimu, Iburahimu we." Iburahimu we. Iburahimu utarahemutse we, Iburahimu utarivuze Ntugire we. icyo utwara. Iburahimu uhagaze ku gicaniro we, Iburahimu wambaye icyo navuze, Iburahimu witahuye we, aramubwira ngo tugire icyo utwara uwo mwana wawe, tugire icyo utwara uwo mwana. Sema Bwana. Tugire icyo utwara uwo mwana wawe. Iburahimu we ngo amubwire ijambo, ngo aramubwira ngo: "Iburahimu we," ngo "ni ukuri, ni ukuri, ni ukuri we, ni ukuri." Ukuri. Ni wowe. Rero narababwiye ngo ku gicaniro niba umuntu adasubira kandi gusezerana isezerano, niba umuntu adasubira kandi kugirana isezerano, gutanga indahiro, kandi isezerano, indahiro niyo nziza, niyo yumvikana. Ku gicaniro ngo niho umuntu azasubira kandi kurahira indahiro imbere y'Imana, ugasinya zanyu byose agana mu Cyongereza, ugasinya. Ku gicaniro ngo niho umuntu azayongera kandi agasinya amasezerano mashya, amasezerano mashya ni Imana. Imana ngo iramubwira ngo ni ukuri, ngo menye neza kuko ukunda papa, ngo menye neza kuko ukunda we, ngo menye neza, menye neza kuko utishushanyije, ngo menye neza kuko umutima wawe waba hose, ngo menye neza kuko utanyimye umwana wawe Isaka, ngo wabonye mu zabukuru. Menye neza kuko ukunda. Menye neza kuko ukunda. Afata umukozi w'Imana araririmba, araririmba, aravuga ngo mu ijuru hari abagabo bakoreye Imana we, mu ijuru hari abagabo bakoreye Imana, mu ijuru hari abagabo bakoreye Imana, mu ijuru hari abagabo bakoreye Imana, mu ijuru hari abagabo bakoreye Imana. Ifuta afite abatanze umwana we w'umukobwa, afite abatanze umwana we w'umukobwa. Afuta we, afuta we, afuta. Tumara zo twishinga ngo tuzajya mu ijuru duhure na Efuta watanze igitambo cy'umwana we w'umukobwa umwe. Ngo yari yaravuze imbere y'Imana, ngo aravuga ati: "Data, ngiye mu ntambara, ariko nungirira neza ngataha amahoro, ikizatunguka mu muryango wawe icyo ngicyo nicyo nzagutangira." Ariko Imana yeme, ariko Imana ni Imana ni ikinya. Papa Gihambere yahagaze ambwira, akambwira ngo: "Nyabuta, uzi ibyo urimo wowe, uramashije kuraheka abana ibuvira wenyine, kuraheka abana, kuraheka umwana w'uruhinja, ngo ugiye mu ivugabutumwa, kurazamuka imisozi n'aba bagabo, umugore umwe mu bagabo 50, mu bagabo 50." Mu bagabo 50, uramashije wowe, uramashije. Mana. Nkamira umugabo. Umukozi w'Imana wakoreye Imana, umugabo wakoreye Imana we. Ayo baba tuzabasanga we, tuzabasanga we. Abagabo bahagaze ku gicaniro cyiza we, abagore bahagaze ku gicaniro cyiza, tuzabasanga n'ukuri kw'Imana we, tuzabasanga. Mbega imbaraga! Tuzabasanga we. Turanga kofi. Tuzabasanga we, tuzataha we, tuzataha. Wino ayi. Yesu. Wino sha. Wa. Ihute. Tuzabasanga we. Abagabo bakoreye Imana neza, abagabo bahagaze ku gicaniro neza, tuzabasanga we. Abagabo batanze abana babo we, abagabo batanze abana babo, abagabo bahagaze neza, abagabo bahagaze neza. Tuzasanga bahise baba, tuzasanga bahise baba, tuzasanga bahise baba. Hari abagore. Baba Messiah twari gereza. Tutarama, tuzataramana n'abagore bataramiye. Wino, wino, wino. Haleluya. Hallelujah. Baba. Amen. Amina. Bibiri, ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Umwami Dawidi amaze kwima ingoma muri Isiraheli, ngo hateye inzara. Ndabivuga buko ejo narabivuze, ariko ndavuga ku murongo wa 11 gusa, nimara ndangize. Muri Isiraheli ngo hateye inzara. Ngo amare gutera inzara, Dawidi ngo yigira inama ngo yakuja kubaza Imana uko byagenze, iyi nzara yavuye kuki bamana, iyi nzara yavuye kuki, ko baduhaye igihugu tukaba tugeze mu masezerano, none iyi nzara imyaka 3, iyi nzara ni iki? Iyi nzara ni iki we? Ibi byago ni iki, Mana we? Ibi byago ni iki, Mana we? Ibi byago ni iki, Mana we? Ibi bibazo ni iki, papa? Ngo aja kubaza Imana, ngo Imana iramubwira ngo ni inzu ya Sawuri mugome, ngo bari barasezeranye amasezerano ngo n'Abagibiyoni, kuko atazabagirira nabi, kuko atazabica. Ariko Sawuri arabica. Sawuri nawe ngo impamvu yatumye abica, ngo yari yuzuye ishaka ngo ry'ubwoko bw'Isiraheli. Ni nkaho atari akeneye, kuko ubwoko bw'Isiraheli hobamwo iyindi miryango cyangwa hobamwo Wa mchanganyiko. Ngo abikora ngo ari ishaka ry'ubwoko bw'Isiraheli ngo yagize, ngo arabica. Ngo amara kubica, ngo Imana imubwire uko. Dawidi ngo aragenda, ngo aganiriza Abagibiyoni, ngo arababwira ati: "Se mbakorere iki?" Aca bugufi: "Mbakorere iki? Ngire gute? Mbahe izahabu? Mbahe ifeza? Mbahe iki?" Ngo arababwira ngo ntaco boduha, ikibazo twagize ntigihwanye n'ifeza wewe woduha, ntigihwanye n'izahabu wewe woduha, ariko icyo dushaka, uduhaze abagabo 7 b'ubwoko bw'umuzu yuriya ma Sawu, uduharaze abo bagabo 7, ngo nitumara tuzabamanikire ngo imbere y'Uwiteka. Dawidi ngo biramugora kubyumva, ngo biramugora. Byari biramugora bikomeye. kubyumva. Baravuga ngo: "Se siko bizagenda gute?" Ngo araceceka, ngo arataha, ngo yigira inama, ngo aja kubitekerezaho. Ngo amare kubitekerezaho, ngo aravuga ngo: "Nzabatanga, ariko ikintu ntazakora, ineza ya Yonatani yangiriye, Yonatani wangiriye neza, Yonatani wambaye hafi." Yonatani wagaze umbwira inama ya se, arara ku ijoro angirira inama yo kunyisha ineza ya Yonatani, sinzagirira umwana wiwe nabi. Bibiri ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo Dawidi, ariko Dawidi uko yagaze agera igihe kimwe akagira intege nkeya, ariko icyantangaje Dawidi ngo yagaze agira umutima guca bugufi. Ngo n'igihe yakoze icyaha mukavuga ngo papa ngo mbabarire. Dawidi ngo niwe mugabo yagiraga intege nkeya, yagaze yarangije gutya mukabiri yayoga ngo aramwifuza aya masambano. Abandi bagiye ku rugamba, tukaza usigara ku rugamba. Yewe abandi bagiye ku rugamba, tukaza usigara ku rugamba. Abandi nibaje ku rugamba uzi ugenda nawe, abandi nibatarama uzi ugenda. Nureka gutarama abandi bataramye uzakora amakosa, uzakora amakosa. Tukaza uvirira abandi ku rugamba papa, nukuri kw'Imana. Tukaza uvira abandi ku rugamba. Ngo aramurangiza ngo yaba amwifuza, ngo amare kumwifuza ngo atuma abagaragu be bati nimugane mumuzanire, aramusambana. Dawidi ngo amenya kuko yakoze icyaha. Uriya muhanuzi ngo aje kumubwira uko Imana yamubwiye, ngo araza imbere y'Imana ngo aramubwira ati data umbabarire, njyewe wariye inyama y'umuntu, nakoze icyaha kugeza igihe nariye inyama y'umuntu, umbabarire, umbabarire papa, umbabarire. Nicyo Imana yamukundiraga gusa, nicyo Imana yamukundiraga. Dawidi yagaze akora icyaha akitahura, pana kuvuga ngo bakufashe ngo numara uzane ngo bafashe ugire urubanza. Nta mukirisitu uzugira urubanza, ni ukuri kw'Imana. Nta mukirisitu wogwa mu cyaha ngo numara ugire urubanza. Uyu mukirisitu ugifite zamiri safi, uzi ukora icyaha ntiwanakirarana, wakirarana. Umukirisitu ugifite zamiri safi wakora icyaha ukakirarana, ibyo bitutsi wabikurahe? Aya mahoro uyakurahe? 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 Watuka uwanyu, wavuga uwanyu nabi, mwakorogana n'iwanyu, wamara ugasinzira ukagira ayo mahoro. Ayo mahoro wayakurahe? Wayakurahe wakoze icyaha? Dawidi ngo akamavuga ati papa nakoze, mbabarire we. Jibiridas ntabwo yaziziridira umuriro w'Imana we. Dawidi ngo aravuga ati ma nubwo bimeze gutya ndabikoraga, nta kundi, nta kundi. Afata ba bagabo, afata abana b'abahungu babiri ba Risipa, afata abandi bana 5 bo mu muryango wa Sawuli ngo arabatanga. Ariko ngo yamavuga ngo abana ba kwa Sawuli, ba kwa Yonatani, ngo ineza Yonatani yangiriye ngo ntaho noyicisha. Dawidi naratangaye ngo yagaze igihe ngo yatangiye kugwana intambara. Muri nyuma y'izo ntambara ngo yagiye kugwana n'intambara ngo y'umwana wiwe Salomo, ngo Salomo ngo atangira kugwanya se, ngo igitero kiraza ngo aje kugwanya se. Bibiri ijambo ry'Imana ryabwiye ngo impamvu yatumye Dawidi ngo atagwana na Salomo. Soma haleluya. Kandi mu bagabo bari bafite imbaraga zo kurwana Dawidi yari uwa mbere, ariko ngo yamahunga Salomo, yamahunga Abusalomu, yamahunga Abusalomu. Uzi impamvu yahunze? Ibintu bitatu. Ngo Dawidi nubwo yari afite imbaraga zo kurwanya Abusalomu, ariko ngo yamahunga, ngo yamayerekerayo. Ngo ijambo rya mbere ryatumye ngo Dawidi ahunga, ngo yatinye kwikora mu nda, ngo aravuga ngo singwana na Abusalomu umuhungu waje, sinikora mu nda. Ariko abantu bavuye ku gicaniro, ikizakubwira ko umuntu yavuye ku gicaniro azayikora mu nda. Gasubiremo kuri kamera. Dawidi ngo yamavuga ngo nubwo afite ingabo nyinshi, ngo na Abusalomu akagira ingabo nyinshi, ngo ariko sintinya ingabo za Abusalomu, sinozitinya. Jewe wagwanyije Abafilisitiya sinobatinya, ariko ngo ni ukuri sindi umugabo wo kwikora mu nda. Ngo yamahunga Abusalomu, ngo yamahunga. Abantu bavuye ku gicaniro bazabikora mu nda, bazabica abo babyaye. Twange kubivuga, umuntu wavuye ku gicaniro nta mpamvu yo kumuhishira, nta mpamvu yo kumuhishira, nta mpamvu yo kumuhishira. Ugatuka uwo wabyaye, ugatuka uwo muvukana, ukica amaraso yawe. Uko abakongomani twese turavukana, Abanyamurenge twese turavukana. Ninde utavukana n'undi? Ninde utavukana n'undi? We wewe, Ijoro rirakuze, burenda guca. Twegereje Kuruta igihe Zereye Kristo ari hafi kujana itorero, hungira ry'isi usange Yesu. Abusalomo niwe mugabo wa mbere wagaragaje ubutwari. Yewe, baza Abusalomo kwikoramo we. Gatabazi we. Dawidi ngo yanga kurwana na Abusalomu, baravuga ngo sinishe amaraso yawe, we sinishe umwana wawe, bizavugwe we, bizavugwe we, bizavugwe. Jobiba someka ideverglardes. Abantu bavuye ku gicaniro, uzurara ku ijoro rya mwene so, ayiwawe, biteye ubwoba kubivuga we, biteye ubwoba we, biteye ubwoba we. Tukagera ahantu tutakimenya gusobanura umuntu, ikiremwamuntu. Biteye agahinda, bene data, kubona abantu bateye ijuru umugongo kubera gutinya Apoloni, abandi bagarukiye nzira kubera kumvira amabwire ya bwoba, barahemuka. Ijambo rya kabiri ngo Dawidi yakoze icyatumye yanga kurwana iyo ntambara, ngo yaze guteranya ingabo ziwe n'iza Abusalomu. Nicyo cyatumye Dawidi atagwana na Abusalomu, ngo yanga guteranya ingabo. Ariko Dawidi ngo yanga guteranya ingabo ziwe bwite ngo n'ingabo za Abusalomu, ngo yanga kuziteranya, yanga guteranya ingabo ziwe ngo n'iz'umwana wiwe. Ijambo rya gatatu, semeni haleluya. Haleluya. Ngo yanze kurwana iyo ntambara, ngo yanga ko gusenya ngo ibyo yubatse. Ndamwumvishije iryo jambo. Ngo yaze kurwana, ngo yanga kugira ngo adasenya ibyo yubatse. Kweli. Ariko Dawidi ngo yaze kurwana kugira ngo adasenya ibyo yubatse. Twavuye ku gicaniro, tugeze ahantu dusenya ibyo twubatse. Turandura. Turandura ibyo twubatse. Abagore bavuye ku gicaniro, turi mu gusenya ibyacu twubatse. Ugasenya umugabo wawe. Ejo tuzavuga imirimo y'umugore wavuye ku gicaniro, imirimo mibi y'umugore wavuye ku gicaniro n'imirimo myiza y'umugore ubwihagaze ku gicaniro. Tuzavuga inyungu nziza y'umugore, imirimo myiza agaragaza inyungu nziza yahagaze ku gicaniro, yagumye ku gicaniro. Nitumara tuvuga imirimo mibi y'umugore wavuye ku gicaniro. Umugore mubi yasenye ibyo yubatse, agasenya umugabo we. Ejo Revera Alex yarabivuze, agira ngo niwe mbere ijambo ry'Imana zaravuga ngo umugore mubi ngo ameze nk'ikimungu. Umugore mubi ngo ameze nk'ikimungu, kandi ngo icyo kimungu ngo giza gihora kimunga amagufwa y'umugabo we. Ararusha n'urupfu kurura. Ngo ararusha n'urupfu ngo kurura. Igitabo cy'Icyongereza cyo Mubaya. kiza kivuga ngo bene uwo mugore ngo agereranyijwe na kanseri yo mu magufwa, kanseri yo mu magufwa ngo izimunga amagufwa y'umugabo we. Umugore wavuye ku gicaniro, biranditswe muri Bibiliya, nta magambo y'ubwenge, biranditswe muri Bibiliya. Umugore wavuye ku gicaniro ngo ameze nka kujya ku kimungu kiza kimungwa umuryango, kikamunga umugabo, kikamunga ubwoko, kikamunga igihugu. Risipiwe ngo yamuvuga ngo sinzaryama, sinzamererwa neza, sinzambara mini, sinzambara siperi, sinzaryama, sinzasinzira, nzaba amaso, nzaba umurinzi. Nzaba umurinzi, sinzaba umurinzi w'abantu bazima, nzaba umurinzi w'intumbi. Imfura zacu, imfura z'abana b'Isiraheli zamanike ku musozi. Nzaba umurinzi w'amagufwa y'abana bacu bamanitse ku musozi. Nzaba umurinzi, sinzajya risuka ngo arabikora. Bamara kubikora, ngo Dawidi arabimenya kuri iyi sura ya 12. Ngo Dawidi amenya amakuru, ngo baza baramubwira ati: "Wamenye amakuru? Uzi ya shoreke ya Sawuli Risipa? Uzi ibintu yakoze?" Ngo agize ngo yatangiye ngo ku gihe cyo gusarura, ngo agera ku gihe cy'imvura y'umuhindo, ngo ntiyasinziriye, ntiyaryamye, yabaye maso, yisaseye ikigunira, ntiyacecetse, ntiyavuze, yararize gusa. Yabaye umurinzi, aba umurinzi w'intumbi z'abana b'Isiraheli ngo bamanikiwe imbere y'Uwiteka. Ngo yamuvuga ngo ziriya ntumbi ntizizaribwe n'inyoni, ntizizaribwe n'imbwa, ntizizaribwa n'ikiyoni, ntizizaribwa n'inkongoro. Zaba amaso. Umugore witahuye, umugore bagumye ku gicaniro, azaba amaso, akaba umurinzi w'urugo rwe, akaba umurinzi w'umuryango we, akaba umurinzi w'umubiri we, akaba umurinzi w'umugabo we, akaba umurinzi w'abana be, akaba umurinzi w'ubwoko, akaba umurinzi w'igihugu. Ijambo ry'Imana rituganze, amen.